Muraho neza nshuti z'umusaraba, twongeye kubasuhuza, Imana ibahereze umugisha. Njye muvugana nitwa Mbangutse Pro cyangwa se Mbangutse Muhasha, ariko izina ry'akazi ni Mbangutse Pro. Hano turi kumwe rero n'umugabo muremure cyane, umugabo munini cyane, Kibongi mu buryo bwo mu mwuka. Uyu mugabo ni umuririmbyi, muramuzi cyane, yitwa Gisubizo Fred, akaba yafunguye channel rero yitwa Gisubizo Official. Mugende mukore subscribe kuri channel yiwe, ugende ukandeho gusa, no kuri ntacyo gusa ukandeho, numara gukomeza shughuli zawe uraba umusapotinze cyane. Iyo channel yiwe rero izazicaho ikiba Izozicaho ibitaramo, hazoca abahanzi batandukanye, hazoca ndetse n'ibiganiro n'ibitaramo byinshi byinshi cyane byinshi. Imikunga. Imikunga yo noneho ugasiga ibindi bintu. Nizo kubahereza. Imitima ni ukubanza bagaheba, bamara bagahembuka. Rero mukore subscribe, tumushyigikire, umukozi w'Imana ufite impano, ufite amavuta, ni byiza kumushyigikira. Imana ibahereza umugisha. Yego, mukande subscribe.